Allô chérie. Umeze ute? Ese uzi ko ya bogisi wanguriye imwe yacitse? Nzaza ungurire indi. Aha turashize noneho. Yaracitse, uburyo iteye isoni kuyambara. Iyi wari wankoreye, unguriye bogisa, none dore yacitse. Iyi nyene yindi, mfasha, mfasha rwose, ni wowe mukobwa nikundira bitewe n'ibyo unkorera. Jesus. Eh? Ngo inziyingurire none ndaje none akaniga akamoto ka 300. Noneho nze ungure iyo bogisa y'icyatanu cyangwa iya 800, ndebe nimba nanjye nasirimuka neza. Ndaje kanganiga ako kamoto ka 300 nyine magere none ahangaha. Ndaje, ntago ninda, ngenda tambaka niruka. Sawa. Rega niwe mukobwa nari narabuze, mukobwa umenya ko bogisa yashaje akayingurira, umenya ibintu byose ko byashize. Ni wowe wanjye, we nzagutuza mu mago yanjye, nzagutuza ibwami. Sawa, ndaje. Mukobwa yemeye kungura bogisi y'icyatanu, hanze niga akamoto ka 3 musange iwe nimba yayingurira. Iyanjye yashaje. Ni wowe wanjye, angire ko Aha atunga. turashize noneho. Uba uri muzima, ushobora gukora kwirukanka nangwa Umugore wanjye sha koko, ariko nubwo muca inyuma, agira gutya nkamuca inyuma, ntacyabuza kumuca inyuma da. Ese ko atajya ngurira icyo nkeneye? Angurira agakariso, angurira iki, akabogiseri koko. Ade nihamagarira umugore hano mwereke. Aroye, komera sha, komera ihoho zanjye. O nyine jo ariko nari nkukumbuye cyane, ni ukuri kw'Imana pe. Ese wagize ngo iyo mbaze igihe nakubona ugira ngo si neza ngwara bwake? Ido imivuduko yaranyishe kubera kumara igihe nakubona ihoho zanjye. Yego sha, hihi. Ariko umva nyine sha, ni ukugerageza muri iyi minsi ukikubita agashi ukaza kunsura, wajya uheraherewe. Nuko mwana sha, nukuri uzabanguke, urumva uzasanga nagutekeye ibijumba, naguhatiye amateke ye. Nuko sha, wowe uzanyaruke, we nyaruka muri zino minsi ye, unyaruke. Numara kunyaruka uze undebe sha, uze undebe. Nzabwira na cya kigore cy'igihwerahwere cyanjye, urumva nzagituma ku masenta sha. Nzagitumira isororo, nzagitumayo. Yego. Noneho ngiraga ikindi kibazo mwa, ariko nubwo bagasheri wanjye hari ikintu utajya unkorera agasha. None se mu rugo hano tugiraga ibibazo by'amafaranga menshi cyane, urumva dore nk'ubu cya gihungu cyanjye ngo ni ikibamba cy'igihwerahwere kibyutse gitesha umutwe umukobwa hano, urumva wakigurire sha bogisi ye, ngo bya bibogiseri bambariraga imbere y'ibyenda ye. Noneho nanjye nagira ngo nyine wimbaza impamvu ndi kurira. Ndababaye cyane, mfite ibibazo byinshi cyane biri kundembesha. Icyo nkusaba urakima? O mise nuza neza neza, ubu mise mbere mba umusore neza neza. O nyine jobu kazi mise mba umusore no kwikwa Imana nyine. Nagira ngo kuri za makariso mugiraga mujya mwambara, ngira ko abagore mugiraga amakariso menshi nyine. Ese sha nta kuntu wanzaniragaho wenda nka kimwe nanjye nkajya ndacyambara? Oya sha, uzankinyarukane nanjye buriya. Yego sha, uzanzanira ikariso nanjye njye niyambarira rwose. Reka sha, biriya byaba kibamba, hari amabogiseri arahenda, ntabwo mba nshaka amabogiseri ye, njye mba nishakiraga amakariso gaguraga makeya. Ye, sawa sawa sawa. Tuzabona nijo ihoho zanjye, ndagukundaga sha. I forgive for you. Aujourd'hui aussi, c'est. Yeah. Hey. Oh, ubwo uzakazana sha. Guhera uyu munsi mwugabiye inka yanjye ibaga muri Amerika. Uzatega indege ujye kuyizana. Yes. Ariko sindi kukubwiraga ko igituntu kinyishe koko. Narakubwiye ngo kubera kumaraga iminsi utaza binteraga igituntu koko. Jya unyaruka shawuze, ni ukuri kiranyishe pe. Yego, sawa sawa, ihoho zanjye. Ngukundaga iyi nseko. Oh, niba uyikunda ngo ntabwo ari iyi ngiyi, ukundaga iyihe? Ngewe ngiraga nyinshi rero, ushobora kumbwira sipesiyare nkayiguhereza. Iyi ngiyi, iyo ngiyo ngo ye ngenzi ngiraga ari sipesiyare. Sawa, tuzabonana sha, reka nde kumaragamo amafaranga. Reka namba nayatiriye sha wa mwana wanjye ngo ni kibamba. Kuba bibaye na ngombwa wanzanzanira agatoroshi neza neza. Aha niyo ndi kujya kureba agakoma ko kurarira, dore ubu ngubu njya gutiraga itoroshi mu baturanyi. Ye, uzanzanire itoroshi. Ye, ariko uzanzanire bya bitoroshi by'abazungu bitajya bisabaga amabuye da, kuko ntabwo ntazabona izo mafaranga. Sawa sawa sha, sawa. Happy birthday, happy birthday. Urumva ko nanjye nize happy birthday. Ijobu inakazi happy birthday. Sawa sawa, ihoho zanjye, ndagukundaga ntacabindura sha. Rwose umva urebye neza ntanagupfira pe, ntagupfira cyane rwose. Sawa, tuzabonana icyo gihe. Ziba kuva igihe wahoze umbwira tuzabonana icyo gihe, ihoho zanjye. Sawa sawa. Sha, ubu ngubu ndamushoje neza neza pe. Ubu ngubu mbonyaga amakariso abiri, kimwe nahamagaye mu kanya kimaze kumereza ikariso, n'iki ngiki kimaye iyindi. Ubu ngubu gahunda ni ukuzajya ndibyinira bimeze neza cyane. Ahubwo ubu ngubu ubu nge nkoze ikira, ariko hano nta kazi gahari. Reka sha nyarukire ku muhanda njye kureba cya kigore cy'ikihwerahwera. Ecu nanabishoje, nabishoje rwose. Ariko si wowe uzanjye kudasohoka sha, nawe uzi ko nahageze, narebye kugutegereza mbona shataniraga ikibazo. Sohoka, sohoka mwana wa, sohoka sha sheri, ndagukundaga, sohoka mwana. Wowe kukomanga n'urugi bimeze bite? Ariko se Turashize noneho. Aha ngaho wageze gute? Naje kureba umusheri wanjye ngo ngure agakariso. Akugurira ikariso? Aha ntabwo ari mu rugo rwa sheri wanjye sha, wahageze gute? Aujourd'hui aussi, Koko. c'est un autre jour. Urifatanya minaga uricakiga ko utereta abana koko mutangana. Ese papa, nawe usigaye utereta umusheri wanjye? Gutereta umusheri wawe, umugore w'imyaka 29 ufite imyaka 18, urumva koko muhuje wakihwerahwere? Ese ufite imyaka 120 uba waje kuhakora iki? Ariko njyewe birumvikana, ibisa birasabirana, ibisa birasabirana wakibwatarazo. Reka papa, ujye umenya ko ukuze, ugende ujye gushaka Ziba! abakecuru. Wakihwerahwerewe. Ngo abakuze, Aujourd'hui aussi. Abasaza tugomba gufata abana bagifite amaraso, abakecuru baba bararangiye. Ubwo rero nta kuntu wambwira ngo wajya uhera, ugomba kujya gufata abana munganya imyaka, ntawe ugomba gufataga abana job ngo kazi ngo none se ubundi mwavuganye ryari wati rima rima? Umuranye amezi 5. Amezi 5 koko? Umugore mpamagaye none hanyaminaga arifashe, arambwira ngo araje. None wowe ngo amezi 5 niyo yakubwiye ngo uze hano se? Siba ariko niyo yakubwiye ngo aze hano akirima rima we. Ariko kiba urananiye n'ukuri kw'Imana. Ndagushira njyewe Madiride, ndagushira Madiride bagufunge, ndagushira no ndagushira Madiride bagushiremo n'ukuri kw'Imana. Oh. Uwo mugore se nyaminaga ari hehe? Araryamye. Arakaryamiro ngo araryamye, yasinziriye se? Ari kugona. Wasanga mwari muri mu byafuramye. Urifata nyaminaga we, ugatereka umugore ngo arakugurira ikariso. None se wasanze y'amakariso azangurira nanjye aharira? Yamaje kuyima, ahubwo wowe wisubiriye. Ariko mana kibi kibamba, mana we, kibamba wagihwerahwerewe ikariso koko. Urabona se nzakura ikariso hehe? Mbwira, urabona nzakura ikariso he koko? Ariko mushararake nagoka, nagoka, mushararake nagoka. Mushararake nagoka. Kibamba, ikariso yari kuma yayiguhaye koko? Ni gute umugabo w'imyaka 120 yaza gusaba umugore? Zibakihwerahwerewe 120? Ubu ngiraga imyaka 120 nkabyara icyana gifite imyaka ingana gutya 120? Ngiraga imvi wati rima rima we. Zarenze no kuba imvi. Ibyo mvi, va mu maso, va mu maso. Abasaza b'iki gihe Va mu maso. bakubita. Wakirwa ariko mushararake nagoka, nagoka koko. Ngiye kuzajya nsangira umugore n'umwana wanjye koko? Ariko sha umuco waracitse pe, bagahugu n'umuco wabo. U Rwanda koko rugeze muri ibyo birimarima by'abazungu ngo job, ngo kazi. Ariko turabonana, turabonana. Iki birimarima nacyo ntacyo ngiye gusura, ndacyihoreye. Ariko turabonana nugera mu rugo, kanigendere.